Niriwe neza nshuti za Afrifame TV twongeye kubasuza kandi tunabaha ikaze kandi tunabashimira mwese mudahwema kudukurikira ndetse no kudushyigikira kuri channel yacu. Uyu munsi tubafitiye ikiganiro umunyamakuru agiranye n'uwashinze ikigo Iwacu Dignity Home Care, ni ikigo kizajya cyita ku bageze mu za bukuru. Reka tubareke mukurikirana ikiganiro bagiranye. Jabo Steven ndabashuhuje aho muri Canada. Ikaze muri iki kiganiro tugiye kugirana ku bijyanye n'ikigo muherutse gushinga mwashinze mu Rwanda iwanyu, ikigo wise Iwacu Dignity Home Care. Ikigo mu Kinyarwanda mu gihugu cyakira abageze mu za bukuru. Ibindi bijyanye nacyo uraza kubitubwira mu buryo bwimbitse. Ni ikigo watangije uyu mwaka wa 2021, ukaba ufite imyaka gusa 37, uvuka mu Rwanda muri Gasabo aho bita Rwintare. Uyu munsi ukaba wujuje imyaka 3 muri icyo gihugu cya Canada gusa. Bifite bitangaje kubona imyaka 3 umaze no kugera ku bikorwa byo kuba wafatanya n'abari mu gihugu ukahashinga ikigo nk'icyo ngicyo. Ndagira ngo rero mu buryo bwimbitse nk'uko natangiye mbivuga, utubwire iki kigo wise Iwacu Dignity Home Care wiyicariye aho ngaho muri Canada mu mujyi wa Moncton, ukavuga uti ngiye gufasha abandi bari mu gihugu. Reka ngo uwo mwanya utubwire byimbitse by'iki kigo, uri muri diaspora hano wazashaka izo serivisi akaba yazibona, ndetse n'uri mu Rwanda wakeneye iyo serivisi yawe akaba yagusanga. Umwanya ni wawe Munyejabo. Murakoze Karirima kuba muhaye umwanya. Ikigo twashinze ni ikigo nk'uko mwabivuze cyitwa Iwacu Dignity Home Care. Ni ikigo duteganya ko kizajya cyakira abantu bageze mu za bukuru, bari abantu baba bageze mu gihe cyo gufata za retraite, ndetse twashyizemo n'ibindi byiciro bishobora kwakira abantu uko bagenda bagera mu byiciro bitandukanye. Habamo icyiciro abantu bageze mu za bukuru bageramo cya dementia, hakabamo icyiciro cya Alzheimer, hakabamo ndetse n'umwanya twateganyije w'abantu bafite disability, ari bo bantu bavukanye ubumuga cyangwa se babana n'ubumuga mu buryo bumwe cyangwa n'ubundi. Biba ari uburyo butandukanye. Icyo kigo twagifunguye biturutse mu ishyaka. Usanzwe ni nawo mwuga wanjye, umuforomo wabyize nkanabikora mbere yuko mva mu Rwanda. Nabikozemo imyaka 8, nkora mu bitaro bya leta, nkora no mu bitaro byigenga. Ngeze hano nkomeza nkora mu mazu ajyanye no kwita ku basaza. Ibyo rero nibyo byatumye ngira uwo mutima wo kugira ngo ntekereze ngo ese umusaza wo mu Rwanda we iyo ageze mu za bukuru yitabwaho nabi. Ndongera ndibaza ndavuga nti ese ko njya mbona abantu babaye Burayi n'abandi babaye muri Amerika bavuga ko bakeneye gusazira mu rwababyaye, abo bantu iyo bahageze ninde ubitaho? Ariko iyo urebye muri aya mazu yo kwita ku bantu bageze mu za bukuru, usanga hano ari ibintu byiza, usanga bitaweho neza, bitabwaho n'abantu b'abanyamwuga babitojwe, babonye amahugurwa yabyo, ku buryo usanga umuntu afite abantu bagiye batandukanye bagenda bamwitaho
amasaha ku yandi, isaha ku yindi haba hari umuntu ugomba kwita kuri uwo kandi unakomeza umukurikirana. Numva nicyo cyanteye icyo gitekerezo cyo kugira ngo numve ko n'umunyarwanda agira amasaziro meza. Icyo gitekerezo ko cyafasha. Hari ibyo wagarutseho ku bijyanye n'ibintu byerekana ko mwageze mu zabukuru, bivuga mu rurimi rw'icyongereza. Bivuze mu rurimi rw'ikinyarwanda wabyita iki? Dementia ni igihe umuntu aba agezemo akaba atangiye kugenda asa nk'ujijirwa mu kinyarwanda. Aba atangiye nk'ujijirwa, akamera nk'aho yibagirwa, akamera nk'aho ibintu akagenda asa nk'aho abyitiranye. Kuvuga ngo igihe aba agezemo ntabwo aba agishobora gutandukanya ibintu nk'uko mbere agifite imbaraga, agikomeye yabaga abikora. Naho Alzheimer yo ni ukuba noneho bigenda bifatana n'ibikorwa agenda bivanga. Kuvuga ngo kwa kujijirwa, kwa kwibagirwa, kuvangamo n'ibyo yakagombye kuba yakora noneho bikagenda bivangavanga. Ndumva mu kinyarwanda kidasobanuye amagambo menshi cyane, ari nk'ayo magambo make yabisobanura. Izo serivisi rero mwatangiye gutanga cyangwa se muzaha abazabagana mu minsi iri imbere, umuntu abazaniye umusaza cyangwa umukecuru akamushyira mu maboko yanyu, cyane yuko amateka, umuco nyarwanda, ibyo bintu ari bishya. Mumwakira mute? Mwateganyije ko gufata uwo mubyeyi mute kuva yahagera kugera abaye uwanyu ngo mumwiteho? Watubwira muri make serivisi mumuha? Murakoze Karima, icyo ni ikibazo cyiza. Umubyeyi twakira uko ameze, uko yaba ameze, cyangwa se bitewe n'icyo cyiciro agezemo, bijyana n'uburyo akenera n'ubundi kwitabwaho. Niba ageze muri icyo cyiciro cyo kwibagirwa cyangwa se cyo kugenda avanga ibikorwa yakagombye gukora, cyangwa se agenda abyitiranya, ibyo byose icyiciro cya mbere twateganyije hariyo babyise mu cyongereza yitwa assessment team. Ni team, murambabarira kubivanga mu icyongereza, hari amagambo aba atihuse cyane mu kinyarwanda kubera kuba umuntu aba ari mu ndimi z'amahanga aribyo amaze iminsi ari gukoresha. Ariko iyo team ya assessment, usibye ko n'ubundi hari n'ibintu biba biri mu materime yari tekinike bijyanye n'umwuga, ku buryo kubibonera ikinyarwanda ku kanya biba bitanoroheje. Ariko iyo assessment team ubwa mbere na mbere iyo tucyakira umuntu niyo imwakira. Ni ukuvuga ngo igizwe n'abantu b'abaganga bo mu gihugu cyacu, igizwe n'abantu bize ibintu by'imitekerereze n'indwara z'ubwonko, ari byo bita psychologie clinique. Ikagirwamo n'abantu bize mental health, bamenya uburyo ubuzima bw'ubwonko uburyo bukora. Akabamo n'undi muntu wize ubuforomo, ufite icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Abo bantu rero baduhereza amakuru nyayo afatika kugira ngo tube twamenya icyo uje gutura muri home care, muri Dignity Home Care akeneye, serivisi azakenera ni izihe.
iyo timu rero niyo ishinzwe gusobanura no kumukorera iyo assessment, ni twabyita nk'aho ari nko kumusuzuma no kwakira amakuru atangwa n'umuryango we no kumuganiriza ubwe, bakamenya amakuru, bakamenya n'ibyo akeneye gukorerwa. Icyo cyiciro rero iyo kimaze kwakira umukiriya ugannye Iwacu Dignity Home Care, kimushyikiriza Iwacu Dignity Home Care staff, aribo babakozi bashinzwe kumwitaho. Mu bakozi rero bashinzwe kumwitaho nabo twagiye duhitamo abantu bafite ubunararibonye mu gukora kwa muganga. Bariya abantu bafite impamyabushobozi z'ubuforomo, bivuga ko bamenyereye kumenya kuba bakwita ku muntu uri mu kibazo, bashobora gukurikirana umuntu bakamenya ko umubiri we wahindutse, bashobora kumenya ko hari ikintu kidasanzwe, bafite ubumenyi buhagije kuba bakumenya ngo uyu muntu imitekerereze yahindutse, uyu muntu umubiri we ufite intege nke, uyu muntu ibyo ari gukora ari kubiva. Ariko buriya ufashe undi muntu wese ntabwo ashobora kumenya kugenzura ibyo bintu, kandi kutamenya kugenzura ibyo bintu byatuma tutagera kuri za ntego zo kugira ngo dutange ya mibereho myiza ya wa muntu ugeze ku cyagiro. Nuko gahunda ikora. Ikindi kintu twagarukaho hano ni kuba umuntu yamenya niba mwaratangiye gukora cyangwa se biri mu nzira. Niba mwaratangiye gukora, mumaze kwakira abantu bangana iki, wadusobanurira? Murakoze Karirima. Ntabwo mu by'ukuri turakira umuntu wa mbere. Abantu tumaze kwakira ni abantu bamaze kubukinga, ni abantu bamaze kuduteguza ko tuzabakira. Itariki ya mbere yo kwakira umuntu wa mbere ku mugaragaro izaba ari tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12. Ikintu twarimo dukora ibyo bita safety net, ni kuvuga ngo uburyo ahantu baba hagomba kuba hitaweho, uburyo bagomba kuba bari mu mutekano, ku buryo umuntu atashobora kunyerera, ku buryo umuntu aba afite ahantu ho kwishingikiriza. Biriya byose bituma umuntu yumva ari mu mutekano muzima wisanzwe, kuko bariya abantu bageze mu zabukuru ntabwo baba bagifite intege nk'iz'umuntu w'umusore. Ibyo rero bituma hakenerwa ibintu dushyiraho ahantu hose mu nzira bazajya bakenera byo kwishingikiriza. Twashatse abantu babihuguriwe kugira ngo batwereke urumuri. Baba bagomba kuba bafite urumuri rutameze nk'urwo mu nzu zose zisanzwe, urumuri rutababangamiye kuko amaso yabo aba amaze kugenda acika intege nayo. Ni ibintu nk'ibyo bitandukanye ubu ngubu birimo birakorwa. Turimo turanasasa ibitanda, turimo turashyiramo ibikoresho byiza, kuko mu byifuzo byanjye harimo ko umunyarwanda wese ugiye kuza gukomereza imibereho ye muri Iwacu Dignity Home Care agomba kuba abayeho neza mu rwego rw'umusaza nabonye hano muri Hong Kong. Niyo ntego n'ishyaka numvaga nifitemo. iya mbere na mbere ni uko umusaza yaba uwabaye i Burayi, yaba uri mu gihugu, yaba uwo mubyeyi, niba ufite umubyeyi nawe Karirima ushobora kuba ufite umubyeyi wawe naho ngaho nubwo utuye aho ngaho mu mahanga, ariko ukaduha umubyeyi wawe. Uwo mubyeyi wawe rero nifuje ko uwo mubyeyi wawe aba ameze nk'umubyeyi w'undi muntu nitaho hano muri Hong Kong. Nicyo gitekerezo.
ngayo nguko murumva ko ari ikigo kije cyari gikenewe, navuga ngo ni igisubizo kuri benshi. Ni ukuri yatekereje kure kandi yatekereje ibintu byiza. Murakoze, mukomeze kudushyigikira mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha, turabakunda.